Abakurikiye Umuseke TV turabasuhuje aho muherereye tubahaye ikaze mu biganiro byacu turi kumwe na David Marshall ndagusuhuje urakoze Ange nanye ndagusuhuje uyu munsi byari byishimo ku banyarwanda barebaga umukino wa Nigeria n'amavubi amavubi yitwaye neza imbere ya Nigeria se imbere ya Nigeria urebye yitwaye neza ntago yatsinzwe byinshi Nta kimwe yatsinzwe ahubwo. Amavubi yanganyije. Buriya se yabanganyije yari 0-0. Banganyije ubusa ku busa ni inkuru urebye yashimishije bamwe mu bakunzi b'amavubi kuko ku rupapuro Nigeria iri hejuru cyane. Kose ndi muri ground yaho umupira wabereye nkaho numva nta kamu ntake. Nkako dusanga tubona kuma club. Byari kuba byiza cyane iyo amavubi atsinda ariko no kunganya ni notari ikomeye yakwe ku ikipe ikomeye. Ubwo se ni ikinota ku ikipe y'amavubi kandi yari wayo. Ni nota. Ariko na Nigeria bwo ifite irindi nota. Yesumbi. Amanota buri cyo bivuze amanota bayagabanye ariko mu rwego rw'imibare ya football ikipe y'u Rwanda ni ya Nigeria, Nigeria iri hejuru cyane. Nigeria yageze ku mukino wa nyuma. Igikombe cy'Afrika giheruka. Nigeria kuri kalasi ifite abakinnyi benshi bakomeye bakina mu makipe akomeye i Burayi ariko ugiye kureba abakinnyi b'u Rwanda abenshi bakina imbere mu gihugu abandi bakina mu makipe adakomeye ku rwego rumwe nayo abo muri Nigeria bakinamo niyo mpamvu rero muri football icyo kintu ni ikintu cyo gikonta cyane nubwo bishobora kugera mu kibuga nyine tukabona resulta nkingi yuko amavubi yabashije kunganya na Nigeria. Oya biriya ni byiza ariko kandi umenye ko na Perezida Kagame yitabiriye n'umupira. Bamwe bakavuga ko rero nako kanyabugabo kari karimo ku mavubi bavuga tudasebera imbere y'umukuru w'igihugu. Reka turebe ikizakurikiraho. Ntabwo rero muri resulta nkiyo ngiyo wa magani waburamo kuvuga uti bravo ku mavubi rwose ubwo haba harimo ikintu utashimiye amavubi haba harimo ikindi kintu kiri ku ruhande kitari football erega nuko amavubi yanatsindwa ariko ureba uko yagerageje gusa numvise ubwo mbere yuko tuza muri studio dutegura ikiganiro ngo bavuga hano dutegura ikiganiro bavugaga bati ngo amavubi anza ateye ngo yabashe gutera mu kibuga rimwe gutera mu izamu Nizamu. Hari ishoti rikomeye umukinnyi w'amavubi yateye mu izamu ndetse ryavunnye umunyezamu wa Nigeria yatangiye kugira ibibazo cyane kubera uburyo yarwanye n'uwo mupira wukuramo ikintu cyiza rero amavubi ntago wavuga yuko Nigeria yakinnye yonyine Nigeria yahushije ibitego birumvikana n'umuzamu Ntwari Fiacre ahagarara neza mu izamu ariko amavubi niyo yanyuzagamo agatindana umupira agahererekanya kandi ukabona nyine ko nayo afite objective cyangwa afite intego yo kuba yatsinda match bakameze ntagifata Marshall we uheruka bakame Eric bakame bakame ufata umupira yaheruka mu kibuga kera abaheza bakame ashobora kuba yarasigaye ari umutoza ashobora kuba yasigaye yaragiye mu by'ubutoza kuko atoza abazamu ariko imyaka ye yo gukina ni imyaka se muri futu niho barabayihindagura urumva barahindura nyine ariko ese kuki muri futu bahindura imyaka biterwa hari imyaka hari igihe kigeraga ntugihindura imyaka ufite imyaka 50 wayigira 20 bigakunda ariko ye kandi biriya ngo bigize ibyaha ubundi guhindura ibyangombwa muri football birasanzwe biranta nabo ni amafuta ariko bazareke bareke umuntu ajya akinisha imyaka afite kuko byima amahirwe abakiri batoye ugasanga umuntu ngo aracyari umusore arakina harimo nabonaga bakina muri under-18 bafite impara bene ayo mafuta nayo ntago ariyo aba kuri football ku isi yose cyangwa muri Afurika ni ibyo biba ahantu henshi hatandukanye hari no ku isi birahaba hari abakinnyi bagendaga bavugwa ko bafite imyaka myinshi irengeje uko
bagaragara nzanye no motari ariko cyane muri Afrika byiganjemo kuko ahenshi usanga bafite amakuru y'umukinnyi yavire muri academy yatangiye gukina amarushanwa yo ku rwego runuru ku buryo baba bafite amakuru yose ariko akenshi muri Afrika abakinnyi bamenyekana ari bakuru nzanye no motari ambwira atari umukinnyi utangwa haruna yo nzima ngo azi ngo kuva kiri umwana ariko ngo kaba atagerenza ngimyaka ngo nibari ingahe yavuga ngo 30 ambwira se ngo ngo ubwo ufite ingahe ati nanjye niyo mfite none se umuzuru w'umwana akina eh ngo yarakinaga ibintu nk'ibyo ngibyo ngo haruna wamuzowe Yesi nyande umupira ariko haruna yanjye njya mumva niyo yari mu kipe ariko uyu munsi ntakinye oya mira ina pe nabonye tarari niyo nzima ntabwo niyo nzima numwe mu bakinnyi bakuru ba mavubi ku myaka afite ntabwo nyizi neza ariko numwe mu bakinnyi bakuru kandi batanze umusaruro mu ikipe y'igihugu amavubi ibyo byari agaciyemo uyu munsi ntakinye ariko uyu munsi ntago yakinye kuki satakinye kandi ashoboye Erega nakubaza byinshi mu mupira gye igihe cyaramusize kuko urumva igihe cyarageze arakora ibyo yashoboraga gukora ubu rero yarasezeye ntabwo akiri mu ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru amavubi ubu ngo ari concentré ku buzima bwe n'andi ma ekipe yandi ariko ntabwo agikinira ikipe y'igihugu amavubi bajya bakoresha nk'abakronikeri mu muntuzi nyimbibona mu ma televiziyo y'Iburayi aba bakora mu itangazamakuru basesengura abapundit basesengura ya byashoboka kuko n'ubundi usanga bamwe bagenda bakoresha tuyatona abanuze ba Jimmy Murisa bakora gakye sesengura nicyo kibazo bakora gakeya kandi bagumye gukora kenshi uburi aha akenshi ibi by'umupira w'amaguru tubibona basesenguzi nk'abanyamakuru niko mbibona jyewe kandi twagumye kwibona basesenguzi nk'abawukini ukabona nyine abantu bavuga iby'umupira cyane kandi babivuga neza vurema ariko ubanza bujya ryabari wariraye rero ryabara wariraye buryo wakinye umupira bafite ibintu byinshi cyane agenda abona ndumva ntago twabitindaho nyine yari resulta y'amavubi twavugaga kandi ubona ko u Rwanda rwagerageje kuba rubashe gukura inota ku gihugu cya Nigeria gikome umupira w'amaguru ni ikintu kiza reka tujye ku ngingo zacu twabateguriye turareba umutwe wa Alliance Fleuve Congo M23 usohoye itangazo ryihutirwa imirwano imeze nabi mu burasirazuba bwa Congo cyane mu bice bya territoire ya Masisi turaza kubigarukaho ibiganiro by'u Rwanda hagati y'intumwa za Congo Kinshasa n'iz'u Rwanda byongeye kubera muri Angola turaza kureba babyitabiriye ndetse muri iki cyumweru hateganyijwe cyangwa se hategerejwe ibindi biganiro nabyo turareba tunarebe umusaruro wabyo ku rundi ruhande ingabo za Congo Kinshasa zikomeje imyiteguro y'intambara ndetse no guhabwa amahugurwa akomeye ajyanye no kurasa turaza kubigarukaho abayobozi bigoma basabye leta kubakiza abasirikare ba brigade ya 11 ubundi bavuye muri ako gace ka Goma ariko bagenzi babo bakanga kujyana n'abandi abo rero ngo nibo nyirabayazana ibibazo biri muri mu mujyi wa Goma turaza kureba icyo abayobozi bavuga ayo makuru turayagarukaho tuyasesengura turi kumwe na David Marshall nongeye kugwikaza urakoze cyane kubwikaza umpaye Ange rero reka tujye kuri uyu mutwe wa Alliance Fleuve Congo umaze gusohora itangazo ryihutirwa rigaragaza ko muri iyi minsi harimo haba imirwano ikarishye M23 igashinja ingabo za Congo kuba arizo zigaba ibitero nayo ikavuga ko yagabye ibindi ubu mwitangazo yemeye ko bagabye ibindi bitero byo kwihimura cyangwa se kurinda umutekano wabo urabasha kubidusobanurira hano bavuga ko
imirwano yabereye mu duce dutandukanye twa muri Masisi cyane ahitwa muri Katare Kaniro ndetse no mu nkengero zaho Marshal iritangazo warisomye ni rigufi ari kugiye kureba ririmo makuru akomeye Ubusa makuru akomeye arimo nayahe je ntayo mbonamo aha urabibona gute urabibona gute wenda amakuru akomeye arimo na ya politique kubera ko nibe mu 23 itemeraga ibya Rwanda nubwo bigaragara ko African Intelligence yose gutangaza ko hari intumwa zaruzerutse Rwanda mu biganiro no muhuza hanyuma none ikabirimo ivuga nkitabariza ibyavuye Rwanda hiyo ni contradiction no kwivuguruza ubonde mu 23 yagombye kuba iri mu bintu by'intambara nyine nkuko ibibamo ariko wibuke neza ko none hari byo mu 23 yageze gutangaza mu minsi ishize ko nubundi busanzwe ifite icyo bita ceasefire unilateral guhagarika imirwano mu buryo bwayo bwite kimaze imyaka myinshi cyo nacyo ni politiki iraho ngaho ntabwo bihuza n'ibintu by'intambara so nibe mu 23 yatangaje ko itemera ibibera i Rwanda bireba u Rwanda na Congo Rwanda nago rukavuga ko rutagira ingabo muri Congo hanyuma igahindukira igatabariza ibintu igatabariza inkono itatetse ibari inkono ya movement itatetse inkono ikibwa n'abajura irayitabariza kubera iki ko amakara yitetse atari ayayo so ibintu bya movement biravanze ibintu bya Rwanda biravanze bya leta ya Congo biravanze ugiye no kureba iby'u Rwanda nabwo uraruvuga birimo akayobera abahanga ibyo muri Congo ni ikibazo gikomeye mutwita abasesenguza ariko namwe harije mushaka kudukorera inkono ishyushye Ndese mu Rwanda ntibwemera ko muri Congo ufite ingabo muri Congo sibyo Patrick Muyati mu byo twumvikanyeho harimo gusenya FDL no gukura ingabo z'u Rwanda muri Congo u Rwanda ntirwabivuguruza ingingo barimo baganira aho ngo u Rwanda ntirwabivuguruza yes urakoze kumfasha so M23 twemera ako ibiganirwa Rwanda bireba u Rwanda na Congo kandi kongereka bitabariza ngo barenze kuri ceasefire ni bahirenze nyine Nese mu 23 babajwe n'iki kabantu barenze kubyo basinye. Norumaruma byagombye kwishimisha kubera ko twarimo tuvuga imyupira u Rwanda na Nigeria. Hako ntago mbona ko iyo Nigeria iza gukora penalty mu mupira abafana b'u Rwanda bari kwifata amapfubyi. Ngo yo ngo urabona disi ngo Nigeria ngo mureba hari yange koze ka penalty ngo kandi ngirengeje umupira ngo kandi ngigeze guta. So how? Okay. Hari abatekereza ko iyo dusesengura tuba tumeze wenda nkaho dukora ibintu birenze ariko nta kirenze kiba kirimo uretse kubwira abadukurikiye ngo ubundi wababazwa gute n'uko umuntu mukina umupira mu ikipe ya adversaire akora penalty kandi ari washaka ngo ukuremo igitego niba mufite ushaka kurwana yitwaje ko leta ngo yarenze kuntuze nirwana ibigaragaza kuko we nirwanye iri mu mirwano nta mukoro n'umwe twaje twabona ishyira kuri ceasefire militaratera ihuje impande nyinshi zitandukanye ibyivuga ni ibyayo kerekana ibivuga iti tumaze imyaka myinshi nkuko nabivuze dusaba ko imigwano ihagarara leta ikabara byanze which is positive ibyo ndabyumva ariko nireke kuvuga ngo ibya Rwanda n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo reka nongere hano nyine irashinja leta ya Congo kugira guteza kuba imaze iminsi mu bihe bitandukanye igaba ibitero ikabitera ku birindiro bya M23 none se leta ya Congo yigeze yumvikana na M23 kutayitera kutagaba ibitero tugende gahoro batera ku baturage b'abasivile abasuraje abasivile icyo cyo ni ikibazo abaturage b'abasivile icyo cyo ni ikibazo ntaga ntambara igomba kujya mu bimora affaires z'abasivile ariko tugiye wakwibaza uti se demarika imipaka wakwibaza ngo M23 ikabye hehe hatari abasivile mu yandi magambo M23 yaba aragiye gushyira ingabo ahantu hari abasivile leta ikaza kuzishaka nabyo bigize ikosa nubaze mu kurinde kuri M23 kurinde kuri M23 kujya gushyira ingabo ahantu hari abasivile nyine na kuno kuri leta kandi ubwo ku mpande zombi wakwibaza ngo aho bemereye gushyira ingabo hatari abasivile hehe
abasivili bemerewe gutura hatari ngabo ni hehe twakoze ikiganiro igihe kimwe nkubwira ko iyo roadmap ntabwo ihari ingabo zigomba kuba he abasivili bagomba kuba he kuko ne M23 ifite position z'ahantu hari abasivili FDC harasanyina like M23 ifite like FDC ifite abasivili ahantu ifite ingabo ahantu hari abasivili M23 nayo iraharasa ntabwo ubona ko kino ntambara irimo ibibazo kandi sinaho ngaho gusa ntago dosiye washyira kuri M23 cyangwa kuri FRDC gusa na za Rashiya nuko bimeze cyokora Rashiya bajya bagerageza gukura ingabo ahantu za Kruski na hose bakazigiza inyuma na za Ukraine ziba zibigerageza ku mpande zombi bakaburira abaturage bati hari ibitero bya misile yego burana Israeli ijya na Israeli irwana hari amadrone yabo n'indege zabo z'intambara zibanza kujya kujugunya udupapuro ahantu hari bashobora kuza kurasa kugira ngo abaturage babishoboye bavaho ngaho haba no kubimura ariko utabishoboye nyina biramuhitana n'ikibazo so rero ntabwo turabona iyo ubwo busirimo muri ino ntambara haba kuri side ya M23 haba kuri side ya leta nta makuru njye mbifiteho abaye harugujya abari je gutarayamenye ngo bajye baburira abaturage hazabera imirwano kandi by'ukuri abantu babasirimo ibyo babikora babikora nta n'ikibintu atwaye kuko utekereza ko M23 ahantu ifite ingabo leta itahazi yaba yibeshye cyangwa utekereza ko leta ifite ingabo ahantu M23 itahazi yaba yibeshye so ni kiyasi cyo kwapudetinga intambara zabo rero imirwanire bakabwira abaturage kuko ntibabuza n'ubundi kugira gute kurwana umuturage akaba victime ariko Ange buri hari kintu abantu batajya bakurura giye nyangerageza wenda nanjye nkumva simbigeze nkabona nifuzaga wibaze niba intambara ari proje ya M23 nari ya Sefreve Congo intambara ikaba proje ingabo za leta n'abafatikanije none umuturage ukamuzana muri izo nduruburi zanyu atigeze agira mu ruhare ntabwo ubona kare ikibazo uretse ko gusa haje inkiko za cyabakanga zitagifata imyanzuro bano bantu barwanira muri Congo rwose wavuga ko bakeneye no gushyira mu rukiko ntabwo yababeshye ariko kibazo urwo rukiko rwaba ari uruhe rukaba ari urwanda ntarwo nzi nanjye sinakubwira ngo ni uruhe kukubera ko intambara igendana n'amategeko ndibuka ibyo byo ni ibintu nibuka ntafite no gushidikanyaho kuko nabisomye icyo nacyo ntamenya nuko ntayibonye n'amaso mbere y'uko u Rwanda rutangiza operasiyo muri Cabo Delgado nawe urasanga ubyibuka cyangwa marabyanditse ku museke habanje itsinda ry'abanyamategeko muri Cabo Delgado n'itsinda ry'intasi ayo makuru yaza yego ibyo byabayeho byabayeho bigaragara ko amategeko n'imikorere yayo biri mu bigize elema zigize intambara zo mu minsi ya none muri ibihe turimo isigezemo ntabwo urwana ngo usige amategeko rero ntabwo amategeko nayo akora ibyo akora ngo asige ibyo kurwana ubwo urumva vice versa byose birajyana mu ntambara habamo ibintu bitandukanye kandi bikorerwa nyine ku bantu kandi urumva n'intambara y'ubwayo ni nacyo nashaka kuvuga hari intambara yemewe nicyo nashaka kuvuga hari ibyo bita legitime defense ibyo byo biremewe nibyo nakubwiraga nyine impamvu amategeko aba mu ntambara uko intambara yemewe n'amategeko akaba yemewe byombi na M23 kandi kivuga ko ikora intambara y'iprofesiyoneri ibintu yahamijwe ntabwo guhamya muri bahamya ibyaha andi bintu byemejwe n'uhagarariye Monisco muri Congo intumwa ya Roni muri Congo Madame Bintou Keita mu minsi ntakivuga amaze nk'amezi angahe mbona atavuga ngo ibiganiro biba we ari mu muhezo ntabwo yigeze atumirwa ariko naho utatumiwe uravuga ibyo ntabwo ari ibyo avuga byose aba bitumiwemo ubwo keretse agiye gushinja nyine oya nta nubwo ari umushinja icyo nakubwiraga rero ni iki ngiki ni ukuvuga ngo niba M23 ivuga ko arume revolutionnaire congolaise ariyo ARC izo ngabo zayo zikora professionally kandi mbona ari byo bawuri ngoma bandika ibyo ba Lawrence Kanyuka bandika hanyuma na Congo ikajya ivuga ko nyina ngo yakoze ngo professionnellement FRDC urumva hano njyewe ndi nkukangurira aba les parties prenantes muri ya ntambara ya Congo impande zose zirwana nababwira ko kandi baradukurikira bamwe nababwira ko bakwiye gukurikiza amategeko kubibera mu ntambara harimo nicyo kintu cya communication nakubwiraga niba indege ijya kurariga amabombe ntiyananirwa no kurariga izo mpapuro ikavuga muzava hangaha hazabera intambara ikazinyanyagiza ibyo bitakunda rero ibyo bitakunda
navuga ngo umuryango mpuzamahanga ukareba icyo wafasha harimo n'umuhuza wa muri bibazo wa African Union ariwe His Excellency João Lourenço agakangurira kino kintu abari mu mpande zirwana kubera iki kubera ko mu myanzuro ya Loni babambe ya umuhuza wa muri iki kibazo cya Kongo navuga ngo hazamo no Rwanda wabonye ko hari elema ahantu handitse ngo désengagement gukura ingabo mu birindiro z'impande zirwana which means impande zirwana umuhuza arazizi niba zizi nazikangurire gukura abaturage mu nduru burizi z'intuzi hanyuma babaje besurana nyine barwane bajya burira abaturage bavuga bati turaje banabimure rega birashoboka niba bimure abaturage bakure mu duce dusetizemo intambara sibyo ariko se marishari kwimura abaturage abari mu nkambi kugira ngo bafite ubufasha buhagije none se kutagira ubufasha buhagije ubufasha buhagije no kubikoreza amabombe se none umuturage uramwimura aho yagiye umugarura umubwira uti imirwano yarangiye ngaho umusubiri wanyu oya ariko turishuwa yuko M23 iziki zaragwanira kaniro na ozanviro sibiri mu Rwanda ku mugwandiko rwayo ikindi M23 ifite zone espace ziri libre ziri free zitarimo intambara ibyo se tugera kugira impaka hari intambara siri rucuru mu centre hari imirwano siri gicanga sofa utuvuga ari ikiganiro hari imirwano siri kirorerwe hari imirwano se iri biki wanjire he hose ibintu byo ngibyo cyangwa nyanzare kikanyabayonga kiruko na hose ari niba ni kiruko ni kirumba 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 kiruko ni rugurira muri turi hari intambara zihari so niba hano atari intambara hemereye kubona abaturage mu buryo buri safe nkuko twagiye tubibona mu bihe byatambutse kuri baba abaturage bari bari mu bwiza muri bwiza hamwe mu Ventura yajya girwanira n'abahibu hejuru na kicanga hanyuma no ku ruhande rwa leta byo ho ni igihugu kinini birumvikana ntabwo kibuza nyina ahantu hari intuzi wenda cyakina afite n'uburyo bwo kwita kuri abo bantu urumva umuntu umukwe mu mitungo ye akajya ibyo ntagari ikibazo ibyo reganaga ntagari ikibazo ntagari isi tubona ahantu yiteguye rwose mu buryo bw'icyangwa ubundi butanoze nk'ukuntu umuntu yaba ari we ariko kandi butanahwanye n'uko umuntu yaba arimo arungwa amabombe yiteguye gufasha abantu bavanga mu byabo n'intambara seriously haba ku side ya M23 haba ku side ya guverinoma ibyo birashoboka kandi ayo ni amateka tubona mu ntambara zitandukanye zimwe na zimwe no muri aka karere k'ibiyaga bigari twagiye tubibona wagiye wumva hano mu gihe cya liberation inkambi za ari zirihera za Nyacyonga amaze no kugira umuntu yahibagirwa ariko no ku side ya MV ya RPF inyuma naho habaga abantu bafashwa kugira ngo badahunga bagwa n'intambara ku mpande zose ibyo bintu bisanzwe ntagaragashya rero twa tuvuze hano mu kiganiro rero muri Kongo naho biranahari bikahaba aya impunzi inkambi z'impunzi aba deplacé tuziza izo za Mugunga izo za Kanyarucinya tujya twumva n'ahandi hantu hatandukanye bijyana n'inyinshi gusa ndibuka ko kuri hari official document ya M23 duherutse kukubona niba atari byatangajwe na M23 ko ubanza nta nkambi y'abadeplacé gifite mu side yayo najyaga mbaza ngo imwe yabwiza agiye nayo ntabwo igihari bigeze kwemanga kitagihari abaturage basubiye iwabo so ibyo ni byiza rero ariko ntabwo bivuze ngo basubiye iwabo nta bandi bashobora kugira gute kwinstara ngo bikunde rero M23 niyo ifite ikibazo ishyira imbere cy'abaturage barungwaho amabombe ifite inzego z'ubutasi ifite inzego zikora za politike aho ibona izarwanira nayo ikwiye kwiyumva nk'aho yakura abaturage mu kaga kaho barwana icyo ni kimwe ikindi cya kabiri kiri muri iryo tangazo ya M23 ngira ngo ni kuri iyo po ya kangahe hari po ya gatatu ivuga ngo niyo nashakaga no kuvuga byabaye ngombwa ko ducecekesha izo ntwaro ndetse no kugira ngo tugarure umutekano mu nkengero z'ibirindiro byacu kugira ngo barinde abaturage badafite kirengera noneho bahita bashyira bakantu ka kasamutwe ngo kubera ko la non assistance à personne en danger est condamnable hanyuma M23 abaturage bigomba kuba ari en danger mukaba muri kondane kutabasista mwagiye mugafata umujyi wa Goma mwagiye mugafata Minova k'abaturage bari mu kaga mwagiye mugafata Bweramana k'abaturage bari mu kaga mwagiye mugafata Butembo cyo kwa ntago bakiri mu kibazo ngo hari ingabo za Uganda ngo zanahirukanye za FARDC ubu ngo ura Butembo irimo ikibazo nayo muri no minsi ngo ingabo za Uganda zagiye zibwira FARDC mujye mutuvangira ntidushaka agatogo kanyu mugende
buriya ngo harimo ako kantu k'ikimbirane mu gihugu cyawe abasirikare b'ikindi gihugu bavuga ati ntabwo ushoboye mudakanya dukora ibyacu erega buriya ngo ni ugupfundikanya kandi wa musaza ariko nzabahuza muganire mwenye nkubwira ko ntarugera deo buriya ngo Kongo ifite ikibazo cyo kutagira ngo biragoye kwita Kongo a nation Kongo n'uduhugu twinshi twagiye dushyirwa hamwe iyo mateka arabigaragaza ariko uretse yaringara abakongomani bavuga n'igiswahili wenda bapfa guhuriraho aho kugira ngo huza abakongomani nk'igihugu ngo biragorana nibyo gibi ngi biteza intambara muri rasazwa rwa Kongo bamwe bakumva batsimbarara ku mico y'abarwanda y'abanyarwanda bo muri Kongo abandi bagatsimbarara ku mico y'abaruba abaruba no bagata bavuga ati nako turabaruba muri Kasai no muri Katanga ntabwo duhuje namwe nimukaze kutwivangamo abandi babayanga nababita bayanga bari abo hafi na Centrafrique hahawa nabayaka nabateke niki no batumvikana bari muri hafi na Kinshasa so ni bibazo buri ya Kongo iringarira fasha nibyo niki narumba ariko hari utuntu batari bajyanirana aho tubateza n'intambara sasa rero wenda icyo ni kimwe nitwana gitinda ho wenda ariko nanone ku rundi ruhande wanareba ukavuga uti hari ikintu kinakenewe muri Kongo niba ari n'igihugu kigashyira hamwe kitaba n'igihugu kigacikamo bice bikarangira kugira ngo impande izi cyangwa ziriya zigenga mu mico zihuriyeho ariko icyo ngicyo narimo ngundo siye wo kukigira nacyo byo rareba abakongomani gifite igihugu cyanjye kandi gitekanye reka dusengwe tujye kuri Kongo rero aba bavuga ngo bashinjwa babajwe ingingo ya gatatu babajwe n'abakongomani bari konda nabure niba M23 itazi abantu bari mu kaga reka nanjye nahayibwiye Minova harahari urumva aho hose barwandira za Masisi Centre birirwa barebesha amaso kugira ngo hari umupfumo wabwiye ngo M23 ngo ntimuzahonyoza karenge muri Masisi Centre twigeze no gukora ikiganiro mu Masisi Centre yafashwe ako tayari cyari kirimo no yari probability yari probability ko barwandiraga mu nkengero za ugiye mu M23 rero niyo yikatiye urubanza ubwo abaturage idatabara bigoma idatebe baramaze kuvuga ruguru ubwo nibayikondana ntizavuye ngo marisha ntabwo nayibwiye kandi ruransekanye uko yabyanditse nigende irwaniraho ngaho ere gushobora wa mugari no kudakereya inkambi z'abadeplacés internes kuko ziragora kuzijera ariko kahafatanye ukaharwanira kandi ukahaha umutekano bigakunda nkuko wabikoreye ahandi M23 abara nk'icyabaza impamvu idafata sake yirirwa bwira yirirwa madimba hejuru yayo yirirwa kimoka hejuru yayo ubwo hirya yayo ubwo yavuga yuko ari kubera iki koko sibyo nibarwane cyangwa sino ntambara ifite indi mindset ifite indi agenda abantu batazi wavuga ko M23 ari impamvu ki idakaba sake ngikabiza mubambiriza amuke kubita yirukanka nibari abantu igizamugunga iyo ngiba ibo mutekano wavuga ko M23 ari impamvu ki ireba bwira mana ntishaye kuyifata ariko yo ntiyakubitwa se ikubitwa M23 ahubwo M23 mu rubanza rumwe izanagibwaho n'abaturage bakayicira rubanza nagira ngo kubwire yuko nuko igira imbaraga ntizikoresha hamwe na hamwe nese wagotagoma ko mpara mbivuga ko ugose wagira ngo hari n'ikintu mfana goma cyangwa mfana na goma ko nta n'iki hari giye ku ruhande rwanjye wagotagoma imyaka amezi ageze kuri no meza ngana kuri hafi umwaka ntuyifate ubwo ukavuga ko goma rwose igukondanye wavuga ngo ni M23 ndarengana ari abaturage bavuga ati ko utaza kudufasha erega nuko ntashaka kujya kuri iyo ngingo utarageraho abaturage bigoma urumva abano tabure bigoma ngo basabye leta kwirukana rwose ingabo zo muri iyo brigade ya 11 ikazirukana ariko ikazijujubye ngo zirirwa ziyereramo delinquance yaziyangabo none se ubundi riri yajwi hari ikindi cyashoboka aya abaturage n'abantu bakagorane keka nime M23 ituvuga igifaransa cy'abaturage ubwo abaturage basaba leta kwirukana ingabo zayo ahantu hayo cyangwa niko kugurembuze mu bintu kubafata basabye ko babafata kubafata nyine no kubafata no kubiruka no kubafunga bira no kurembuze mu bintu no kugira mu bintu ngo gutye ko mutaza ngo mudukize abantu bo muri batari ya 11 brigade 11 yananiranye abandi kamema ni ibyo ngibyo umuntu yavuga sibyo kereka niba kandi nuko nyambivuga nagira ubinsubiza nanjye kandi ntango masobanukiye n'ibyo byose bankeneye gusobanukirwa kereka niba mu bintu hari ahantu yagiye ifata ibona yaragafasha ikaba nta kintu ishaka rwose muri goma ikaba nta kintu ishaka Minova ikaba nta kintu ishaka ibwira mana ikaba nta kintu ishaka wenda naho muzindi ya gisese zitandukanye aho igenda igafurena ikamara amezi n'amezi nta masezerano ifitanye na leta yo guhagarika imirwano nibyo twahereye mu kiganiro nta kibuza gufata aho ngaho naho yafashe nta wahayikopye erega M23 uko muri bunagana niko mwaba ni goma
uko muri goma niko mwaba ni Minova uko mwaba ni Minova niko mwaba ni Masisantre uko mwana Masisantre mwaye nka bafata niko ko mwaba nahandi ariko batarafata ari kamakure mu ngero zifatika tuvuga tuti uko muri mushaki mukaba muhasagambye sibyo niko mwajya nahandi uko mwafasha ibirumbo bya rubaya niko mwafatana numbi mukakomeza mukajyana kare mukagira mugahuzwa na zatwirwanaho ngo zimerewe nayo ngo benda kumenya nayo muri iyi minsi nubona irimo gutabaza cyane muri kivu y'amajyepfo hashobora kuzaho kuzakumura uhari ahantu urumva so nanubu kereka wenda duhe dufite nk'ubujyo twahura n'abantu bakomunikatazi bo muri mu 23 nabo ubona bako bakomunikatinga nyine baci ibintu hejuru ibuka wa mugabo wigeze kuvugira hajya ni Nyanzare ndabyibuka avuga ngo nagoma bashobora kuyifata ubu amezi n'umwaka rugiye gushira uzika mu mpera z'umwaka ushize ngira ngo uri buka umugabo mwigeze guhimba abantu bigeze kwitiranya na General Bodwe bajya gusa uwo mugabo ndajya mwibuka muri mu ijambo yavugiye maybe Nyanzare cyangwa Miriki cyangwa ahantu nkaho ngaho abwira abantu ati muhumure tuzaje ubu se ko wagira ngo ni bya bindi by'abantu babwiye bya Mesiya ngazaza bagategereza bagaheba ubugoma koko barariska no kuzayirukanwa mahubwo abaye mu 23 bakaba bati mugende mukoredeza ngajomba hanyuma marshal ahanga M23 baravuga bati byabaye ngombwa ko dukora ibitero byo kugira ngo dusecurize aha dushakira umutekano ibirindiro byacu mu buryo bwa gisirikare birabivuze iki mu buryo bwa gisirikare se ko byavuzwe n'umunyapolitike se byavuzwe n'umusirikare mundi ke mu 23 yigira bavugize babiri hakaba umuvugizi wa gisirikare wa gisivile ubundi ruransikanye ukajya kuvuga ibya gisirikare nkande ni wamubwiye yabivuza nk'umusivile no muvugizi wa gisirikare uriya nta uri ngoma ntagaze kwandika ariko abona babaganiriye bakavuga ati mu bivuga gutyo niho bazahera bagira akavuyo nyine akavuyo kabo no munsi warwo ubundi uriya ajya kuvuga ibya gisirikare no muvugizi wa gisirikare nta muvugizi w'ingabo bafite ariko bite byanyu ikindi iri ni itangazo byo bita incommunique intempestive urumva ni itangazo ritajyanye n'igihe kibirimo kubera mu burasirazuba bwa Kongo normalement mu 23 yagumye kumirimo ifunga imizigo yitegura gukora icyo bita désengagement isabwa n'ibyo Rwanda arimo kuganiraho na Republika ya Demokarasi ya Kongo ni nacyo umuntu yanavuga wenda akavuga ati ubwo ngarutse ku rundi side niwe mu 23 itanafata aho navuze haruguru sibyo nuko yabitekereza ngo turumunde turafata tuzamana igihe kingana iki turajya kumara ingabo tufata goma kandi abantu barimo kandi hari ibintu harimo kuganirwa deza gukura ingabo mu birindiro kabuki turwana n'iki iyo filozofi na mujye muyireba donc aho ngaho bantsinda bavuga ati we marishal uvuga gufata bwera mana turashaka mu iki ko ntagiye tuzayimaramo ko namushaki dufite twenda guhambira tukajyaho batubaza bazatwohereza ibyo ni ibintu bisanzwe M23 yavuye goma M23 yigeze gukora gusubira inyuma simbona n'umpamvu n'umuntu itazabikora igihe izabisabwa mu gihe FDL izabiri miraswa cyangwa se we mu gihe izabiri miraswa n'icyo leta ya Kongo inasaba Rwanda inasaba abantu bari ku isayidi yenda kumenya nk'iriya M23 mbivuge muri ubwo buryo dakugira ngo nanjye nirengere turi kumwe ni ukuva mu birindiro nyine FDL ikaraswa kandi bakava mu birindiro bafite hari ikindi se ntibisobanutse se ntibyanditse n'igihe ubizanye wenda umuntu hanyuma nkavuga ngo rero M23 ibyo byo kuvuga ngo ma perimetre ngo n'ezamviro ngo n'abakine iki nibirekera bajije urumva nibatari injije sibyo ubu ngubu igihari turimo kureba muri rupe gutya urumva ni cy'abakuraswa kwa FDL no gukuringa mu birindiro bifite aho zizajya simpaza ibo bahaza icyo nacyumva rero nagarama rwose nkabaye numva murazi ubu busese ngo zogamari shari ntaho ngaho bugarukira kuko nibyo nibintu bi documented turimo gusoma nkibaza ngo rero wundi imirwanirwana ni iki nibibona ahantu leta yashaka sibyo ubishatse yanahatanga aho kugira ngo isume ijye imbere igasume ijye inyuma kandi ikaba iri muri compliance y'ibyo les parties prenantes dans le conflit basabwa ubu igisabwa si ugusumirana igisabwa ni ukuva no kwigira inyuma ariko kuri side ya leta ese reka nkubaza nk'ubu leta ya Kinshasa igeze gutya igakora nk'akantu ko kujijisha sibyo ikavuga iti rero twege twateye kaniro twatangiye gusumira kaniro twatangiye gusumira aho bashaka hose kubera ko tuzi ko ariho FDL ari concentré ubu leta ya Kinshasa wayiburanye gutura mu 23 ko yaba gushyize mu muntuza icyo gihe wavuga uti wenda Angola u Rwanda na Congo
bisanzwe biganira mu butasi bwabo ahari FDLR kirekana mu kanya mbivuze nabo nyibutse urumva jwa ko mbivuze nabe nyine usanze leta irimo gusumira ahantu yita ko FDLR eti twege turi mu murongo wo gutangira gusatira FDLR mwebwe mu kuturasaho ntumuri mu kutuvangira leta kijisha gutyo ari ibintu kongi idakora uraje ubirebe ubigiye gusettinga urumva ivuga kuti okay kugira ngo twikize mu Venturo tugiye kuva ke FDL ya mbere kampani ya mbere iri bwera mana babambe iri madimba turi kumwe koko ntage mu Venturo iri turi tuzi ufashe official ko iri Rwanda kugira ngo yiburane yirwaneho nane ku Rwanda rwenda kwemera ngo ruvuge ngo nitwege turi sake turi madimba ibyo nabyumva ko bitakunda urumva none leta ya Kongo ikabacenga azifu ntekereza ko nta mibare indi bihari ikavuga kuti rwose FDL buri amwumva irahantu hepfo gato ya gicanga kukageza igahari ikabiri kaniro ikabiri he hose kandi iyo tuzi ikomeye cyane noneho yigize ka bushungwe urumva iri mu bikombe bya kiwanja tujye kwirasa Rwanda muduherekeze Monisco muduherekeze Angola ni muhabe muzane rwose n'ingabo tujye kurasa FDL ikagivuga hane mu Venturo ya igika bahafi yaho kugira ngo FDLR yongere hasubize ibirindiro ibi bintu ntago nako irimo akaduruvayo kandi nk'iyo map nkubwiye inyometse ariko simvuza ko bari map irireyere FDLR yayikora FDLR yisize amarangi mino ntambara nta kintu itakora ahishaka hose ikagivuga ko hari FDLR kandi warebe ugasanga ko yanahaba nka za binza amazi imisoro rwandira hafi mpaka ya Uganda urumva ibaze FDLR kugira ikaba igiza amahirwe yo kugira access ahantu hari mu Venturo urumva kugira ngo yasubize ibirindiro mu yandi magambo ikashobora kumvikana na FDLR bakavuga ati rumwe rw'FDLR nta bundi buryo dufite bwo gusubira muri rucu nta bundi buryo dufite bwo gusubira muri Kanyabayonga urumva ni mwidekarare muhajyane paratune muhajyane n'iki yaba leta yakomeye kabafasha bene bavuga bakajya banaraswa berekezayo kugira ngo tuzabone uko tujya kurasira FDL kumbe turimo kwinjira matwara mu Venturo kuko mu Venturo ntiri mu byarwanda ngo yiburane ngavuga ati mwibeshye aho twarayihirukanye ino ntambara irimo ibibazo bikomeye cyane nani nayo mpamva abahanga bavuga bati mu Venturo yagombye kuhaba kugira ngo inyomoze leta kubi Rwanda inyomoze leta ivuga ati mwibeshye aho twarayikubise FDL gusa hano hari umuryo kwita avuga ati se urwandu keka ko rudafite ubutasi buza FDL iherereye yet reka myemere ko ruzi aho FDL iherereye ariko bo barwana nawe ntabwo ari umwana abakongomani se ntubaze nabo bafite abajyanama bagira inama bakavuga bati bakaba babikora muri ubwo buryo cyose birashoboka hano muri iyi ntambara twavugaga yubutse muri iyi minsi hari n'inkuru ivuga ko Wazalendo babashije gukura M23 ahitwa Muheto bakavuga ko intambara ikomeje kubera mu bice bitandukanye ahitwa muri groupement Bashari Kayembe muri territoire ya Masisi imirwano ikaba yarabaye kuwa mbere ibera ahitwa Muheto Kanyatsi Kanzenze ndetse nahitwa Nyamitaba ahangaha bakavuga ko byatumye iyi mirwano yatumye nyine abaturage bafata inzira yo guhunga David Marshall uri ngoma ntakivuga uri ngoma akenshi akoresha text kwandika kumuvugisha biba bigoranye ariko nimba yakwitaba muhamagare yitaba cyangwa akabyihoza nese ko biri mu kazi ke cyari kibazo se nabigira ibyo ngibyo biri mu kazi ke n'umushinga kwakomeza ingingo zacu tumushakisha ntacyo tukareba amasezerano ya Rwanda ibiganiro birakomeje hagati y'intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo Kinshasa kuri gahunda byari biteganyijwe ko kuwa mbere ku itariki 9 z'uku kwezi kwa 9 ndetse na tariki 10 ibiganiro bikomeza amakuru rero atangazwa n'igitangazamakuru Africa Intelligence ndetse ngira ngo byanavuzweho na ministri ushinzwe kuvugira
leta ya Kongo Kinshasa ariwe Patrick Muyaya aganira na televiziyo ya France 24 yavuze ko kuri aya matariki twavuze intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo zirimo ziganira ariko iziganira zikaba ari impuguke hanyuma ku itariki 14 z'uku kwezi hakazaba ibiganiro byo ku rwego rwa ba ministri bisubukura nyine ibyari bimaze iminsi bibayeho David Marshall ibiganiro hari wakubaza ngo kuki nanjye ariko ndabyibaza kuki ibiganiro bigenda biba byinshi ariko tukabura umwanzuro nyine ufatika ko hano muya yarabwa ko mu ngingo ebyiri baganiraho ariyo kurandura FDR no gusaba u Rwanda gukura ingabo zarwo muri Kongo Patrick Mayasutse kare mu communicator wa leta ibyo nka bimubahira ubundi Patrick Moya ibyaro ibyinzego z'ubutasizi mu raporo buriya ushobora gusangana bari mu gicuku birashoboka nabyo ntabari bakagukanga n'abavugizi bavuga ibyo babwiye ntago bavuga ibyo ibihari baramubwira ati wewe uvuga ibi ngibi niko waka communicating so Patrick Moya nta nubwo mu bari bavuye arahari ntibiragira ku rwego rwa za ministeri kugira ngo noneho bijye ku rwego rwe n'abashobora kubivugiraho Patrick Moya adupfunyikiye 2022 muri biriya bintu yavuye France 24 kungingo yafunyitse 2022 kungingo yavuze ziganirwaho ibyo byose zabiziganirwaho ntago ziragira ku rwego kuri ordre ministeri urumva ziracyare muri mu nzego z'ubutasi kandi Patrick Moya ntagahabwa raporo n'iby'inzego z'ubutasi abantu baje banamenye kuna administration ikora urumva ntabwe na ICS ya reporting kuri ya remukuru arinda ntibikunda ntibishoboka kimwe nuko nanone yaba general Ndiwere wo muri FARDC muri moment intelligence ya FARDC ya reporting kuri Patrick Muyaya ariko iyo bigeze kuri level ya za ministere urumva hakorwa statement Patrick Muyaya ashobora guhabwaho amabwiriza y'ibyo atangaza nta nubwo ari ubiceye kinga ngo ndatangaza biragira gute abantu bajye bumva ko communication zikora so Patrick Muyaya ni nkubaganyi mu burenganzira bwe no muri technique ashobora gutangazamo ibintu ashobora kuvuga ngo Rwanda muri Kongo ntabwo tuzi ku Rwanda muri Kongo ataza kuyobya itangazamakuru nta naho byanditse mu madokima sibyo so propaganda rero ibyo ni ikindi kibyose ashobora kubikora nk'akazi ke zigakamyo zitahanye ariko sinza kubirivinga mu bya Patrick Muyaya nta n'impamvu yo gushyuhaguzwa kwa Patrick Muyaya nategereza abatekinisi baguye ibyo baganira sibyo nitubona ibyo abantu barikinze nk'amatangazamakuru tushaka kubikora byo dutangaza natwe ariko igihe abaministri bataricara ngo bakonkuriwe icyo gukora ntareke gushyuhaguzwa nishyuhaguzwa ry'abaganira shobora gutuma abantu bibaza n'ibyo baganira hari ikizavamo yes ibyo binatuma ahubwo jyewe nibaza ko iyo hatangiye gutangurwa nk'ubu ntabwo tuzi umuntu wari ikinze rya bintu kuri Africa Intelligence bibaye ari u Rwanda byaraturutse ku Rwanda bya bivuze ko ragutari believing n'ibizava muri biriya kuko urwo rwarameneye ibanga FDLR urumva riba ya nkuru ya mbere twatangaje Africa Intelligence iri ku karubana review we numvise ikotinga noneho kandi nanone ibaye ari Kongo sibyo kuko ntabwo ujye tuba tubize nabwo ubwo ari Kongo yahaye amakuri Africa Intelligence ntabwo ari ubavu ntabwo ibwirizwa kugira ubavunga imije intasi ziganira intasi zirubashwe buryo urumva nabyo ibaye ari Kongo yaba nyine yatangiye kubwira FDLR ngo basaza ngo mvuga busaza bwanyu mugende mutabanyike mutangiye muri kanyiro mashyamba bari kane hose n'ikindi iki murashize muhunga murashize ubwo rero yabyo Patrick Muyaya yavuga yabyo investigative journalist batangaza yaba ryo twasesengura hangaha byose byaba biri muri mu mujyo kuko igihe ikintu kitaraba kitaragera ndavuga kubita kubitaragera cumenye n'izi ragera Muyaya yavuze niba ari ukuri nabyo ngo bishobora no kutaba mukuri twese kejo dufite n'iyi munsi n'ejo hashize byaba bigaragaza yuko kuba abantu baganira ibintu bikajya ku karubanda bitari na serious icyo ni kimwe cyangwa se ibitangazwa bikaba ari ibitangazwa n'iyo byaburari rigamije kugira ngo FDLR itamenya ikiriho for instance bakaba bavuga bati mu kubitewe n'uwabitangaje cyangwa se
Nangora erega nangora ntitujya tuvuga rero tukibagirwa nangora y'umuhuza. Nangora nayo iri muri ibi ngibi nayo ishobora gutangaza biriya kuri African Intelligence. Bikaba byavuye Rwanda bigacomokira bikagira kuri African Intelligence. Cyane ko African Intelligence ntiyatirwa na rimwe kubwira abantu aho yakuye amakuru. Ntabwo mwitangaza amakuru ibyo bikora. Suruse y'amakuru n'uburenganzira bwo watangaje amakuru ugasigara gusuveba ngo nibyo cyangwa ntagara ibyo. N'impamvu twabihaye imbaraga bya bintu byubakiye kuri kalendari tuzi. Y'igi bintu teganyijwe kubera. So Patrick Mana mutinze ho rero. Noneho nkavuga ngo itangazwa ry'ibi ngibi byanakorwa kugira ngo FDL yirare. Nkiyumva ngo hehe ngo koko ngo bazaturasa iminsi 5 di. Hanyuma iminsi 5 dusinzire duhumeke. Maze muvuga ngo byatangiye mwese muzaje mu ndaki iminsi 5 nishira mugaruke ku musozi. Urumva? So ariko reka nkubwire ngo ibirimo gutangazwa kuri by'ibiganiro by'u Rwanda na Kongo. Njyewe ntabwo ndi bubyite ko byaba biri muri cadre y'ibinyoma ariko nange unyumve neza. Bishobora kuba muri cadre yo kuyobyura kuyobyura ari yabo ibi byemezo bireba harimo na za M23 zisabwa gukora za désengagement. Ese M23 ugire ngo ni urwego ruramutse koko tutarishwa ko rwagiye Rwanda ngo rwinjizwe muri ibiganiro rwose rwaba urwego abahuza bizera kandi bari mu barwa ruri mu barwana. Africa Intelligence muri bwa bucukumbuzi bwabo bavuze ko M23 mu biganiro biheruka yari ifite intumwa i Rwanda. Twe twagerageje kubaza impande zitandukanye by'umwihariko M23 ubwabo ntabwo bigeze badusubiza kuba baba bari hariya ariko ntibarabwiye ko batari bari i Rwanda. Bahisemo guceceka ku kibazo twabajije muri administration y'umuntu acecetse rero kamaro zitahanye ushaka kurabyemeza cyangwa ashoboka bihakana n'uburenganzira bwawe buriye. Kuki se abana niyo kuvuga ngo hoya nitwariyo African Intelligence cyane ko sinako bwa mbere mu Ventura abagiye i Rwanda ubwo bari inshuro ya kenshi. Wibuke ko mu Ventura perezida wayo uyu mugabo Bertrand Bisimwa mwagiye bunagana bamwe abagiyeyo ababwira ko yagiye Bujumbura rimwe bwa kabiri avuga ko yagiye inshuro ebyiri buriya wasanga inshuro 8. Nicyo nyababwira ngo tugomba kwizera amapresse rize byo tubwirwa n'abantu niba bazi ukuri kurimo no kitari ukuri. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri njye ntabwo njanga ngo mvuge ko M23 ngo itaba igiye Rwanda rimwe ngo ubwo bayo bwa kabiri. Icyo umuntu nda cyirinze wasanga ahubwo ihorayo nkuko tutari tuzi ko yanabanye na Kinshasa na Kabila bamena na Tshisekedi. Sibyo? So rero urwego ngiye nkurikije uburemere nashaka kuvuga ngo ibiganiro bya Rwanda bifite n'u Rwanda na Ngora rwose ntabwo nshaka gutera abantu dukurikiye ikintu cyo kugumuka mu kumva makuru ariko rwose ntimwizere yuko muzigera mwumva ibintu byavugiye Rwanda ngo mwizere amatangazo babahaye kuko ni ibintu by'ubutasi ubu ngubu bigeze kuri step y'ubutasi kandi nta mutasi uvugisha ukuri muri umutasi avugisha ukuri muri step ahashebuje. Ntabwo umutarasa umutasa avugisha ukuri abwira rubanda rwose abwira rubanda rwose gusa yabakiri intasi nka wawundi urutsiro wawundi ngome yavuze ati dore n'umutasi yabasuye abatasi baragwira nakabamye baragwira utasi wo bararengana David ubu mwicanga ngo mutegereje kuzumva ngo inzego z'ubutasi z'u Rwanda ngo zaganiriye na biriya bahaye African Intelligence ntabwo gye myizera burya nibyo kugira ngo FDL ikomeze kwirara ngo bazabarasa iminsi 5 FDL ni hene barasa iminsi 5 byabe ni hene wa mugani umutwe umeze kuriya uhangayikishije akarere w'ibyihebe. Imagine umutwe America yashyiriye amafaranga n'iki n'iki bintu ntabwo yashyize amafaranga bira yo kugira gute simbize ariko birashoboka kuko baba ku mitwe y'ibyihebe kuri list y'abanyamerika za Union Européenne n'iki n'iki bintu ngibyo ngibyo as well as n'u Rwanda birumvikana sibyo. So umutwe uhangayikishije ugira amashami uracuruza utwika amakara ugira gute ni umutwe ideologique ngo iminsi 5 urangwa iminsi 5 ngo yarangira ngo mu byumwe ngo mu mezi abiri na 23 iminsi 22 iminsi 22 amezi 4 yego amezi 4 ariko ni menshi yo bayirandura urumva na biriya ntabwo ari ukuri ntabwo ari ukuri ko makuru y'ubutasi African Intelligence iradupfunyikiye ariko ntawamenye muri iryo pfunyika kuko ntanzi ntawe utwikije ngo ahise umwotsi muri uwo mwotsi wavuga uti yo mwihumurije menya no ruba ari umwotsi wa plastique niba ari umwotsi w'amasashi niba ari umwotsi w'imbagara niba ari umwotsi w'ibishogoshogo niba ari umwotsi wa w'iki en fait bravo to Africa Intelligence ariko ntabwo duhatirwa kwemera ibyo yanditse nabyo ko ari ukuri byose bishobora kuba byo kujijisha niko batasi bakora
urumva uzaje uyidokumenta ku bitabo kuri Google habaye ibintu by'ubutasi uzamenya iby'ubutasi uvuga buryo ntabwo twakwemera biriya ko nabyo ari ukuri ariko ubyihumurije cyangwa ukabyinukiriza byategwa nuko ushaka kubikoresha wakuramo nyine akantu nibura akacyangwa kariye kuko re dufate nk'urugero dufashe nk'urugero ku byo giye ku brivinga bya Angola kura CFDR iminsi 5 ntibishoboka trust me ntibikunda iminsi 5 none se reka ngubaze nibura umunsi umwe ubugizo yitindikiye muri goma ibiri nako nk'umujyi munini ibyo ntibikunda ibiri ne FDR yakuyemo imyenda unayo ukajya kuyihiga itatu ni kindi kibintu cy'ibyo kandi yo FDR yose na FDR hafu na FDR igize gute na FDR ntagatifu na FDR imeze gute na FDR icuritse nihagaze ibaho FDR ne FDR sibyo ikindi n'abasirikare bafite crap special forces urumva wajya kurwana special forces M23 bambe ya nuza FDR ukajya guhangana guhangana n'abari abantu iminsi 5 gusa na barasikize bahawe imbunda na leta barambiswe sibyo ngo hari inama baherutse gukora iyo ngiyo ngo iyo ngiyo uretse ko nabonye na ibyo nasomaga nabonye nabyo bisa n'ibidahwitse neza y'ukuntu ngo reka ndebe hano ukuntu nabonye bano basore baba ngoma ariko yakwihore ngoma ntago ari kuri ntuza ndabona atari ku murongo kuko ntagarana bisoma ibyo namwandikiye ngo tuvugane hanyuma reka ndebe ako kantu ntashoboye ako kantu abanyango ko inama ngo FDR ngo yateranye urumva urebe hano ari FDR iterana cyane y'abasirikare foka ngo bakoranye inama nabitwa abawazari ndo reka mbiguhe wanabisoma kugenzeza gusoma ibintu hano se bya FDR reka nze mbiguhereza urebe nawe niba hari ikintu wakuramo ubwo nawe urambwira ikigano cyanye nibi byo kubasenya nibyo kubahanantura uko bagiye guhungira he bazahungira he akiranye bose bahavuze ahubwo wagira ngo warabisomye nawe wese wagira ngo nawe wabisomye utangiye kumaze byo guhunga uruzi ko birimo utarabisomye kondo zumeze nk'utari ku murongo se nawe reka tere isome twumve asanga yena byo uri makuru se bena makuru ari igihe natabatari nayo Igihe ashobora no guhimbwa n'abantu bajijisha nabo ariko twebwe twareba kuri ibi nyine turimo nibyo turimo kuvuga n'undi birasa wenda hari nk'aho bavuga ngo mu kantu ka kabiri ngo waza rendo na FDL badafite ibyangombwa ngo nk'amakarita ya FARDC bagomba gukomeza kwinjira mu ngabo z'u Burundi ngo muri agisi ya Minova urumva muri teritwari ya Karehe urumva naho ngo abafite ibyangombwa bo n'amakarita ya FARDC bakinjizwa mu mabatayo ya FARDC urumva kuko n'ubundi mba numva bakabaye banafatikanyije akorera muri Goma Sake Bukavu na Masisi zone sibyo henshi nini byo kuvuga ko FDR itazava muri Congo izakoresha uko byose yihishe nuko escaping anye no gucika ariko se ubona ari cyo gikwiye kuki ntabwo mvuga igikwiye ahubwo icyo ni gishoboka icyo ni igishoboka kuki ni igishoboka ariko kitari magashya kuko basanzwe n'undi bari kumwe ariko umva arimo kuvuga ati se sha wowe FDR hajye ugira ikarita undati nawe mfite niba utayifite rero genda barundi baraguhungisha urumva nkungire mu barundi ariko niba uyifite ya muri bataye ni mu gihe wenda bafite amabataye yandi yabo babarizwamo bakaba babona bagenda bipenyeza baraziranye bitoreje hanga bagize gute bakorana amakosi biri kimwe cyose baraziranye urumva so ntabwo rero nabiha gaciro ibi ngibi ntabwo giwe nako ibiciro niki ntabwo ari kurumva ibintu byatangiye kujya hanze nabyo ni ibintu biba bishoboka ayo ni amakuru abarimo avugwa amakuru abavugwa ku mihanda nk'uko babivuga ariko ntabwo ari amakuru umuntu yagenderaho nabo wabona ari isesengura bakora cyangwa se niyo nama oya nabyo nabo wabona ari ukujijisha cyangwa ari ukujijisha nabo ari ukujijisha nyine urumva so rero reka twe no gutinda kuri ibi ngibi ariko tuvuge tuti sha ibya Kongo biragoye ino ntambara iragoye reka nkubwire buriya Ange ahantu hose atarimo ubushake gushoboka biragora kuko wacu umugani ngushaka arashobora FDR ntishaka gutaha ku bushake itegereje kuraswa hose rimwe si kabiri sibyo ari FARDC nayo kumbwira ngo uyu munsi ngo amazi ngo Yesu yahinduye amazi divayi
ubwo ngo FRD yahindutse aduye wa FDLR ntago bikunda ntago mbibona hafi sibyo ikindi cyagatatu ureba mu biri bya Rwanda tujye kuri désengagement de force kuvuga ngo M23 yongeye kwikura hana bitari no muri agreement y'icyangwa iri ya ihagaciro cyangwa kakariya biragoye erega nayo buriya yararyohewe M23 yararyohewe yaryohewe no gukaba yakabye wabo urumva umuntu avuye mu nkambi y'impunzi hehe hose za Uganda naho hose ararorongotanye avuye muri Sabyinyo umujyanye muri mushaki abandi bagize gute basubiranye bikumba bya intuze amafamu yabo nkaba Bodwe ngo bagira amafamu za Masisi urumva inka ze zagarutse mu bwatsi uje kumubwira ibyo umubwira nibyo nakubwiye cyangwa siwe nabivugiye kuri bwizanyira ngo ntagarahangana bivugiye mvuga yuko buri ushobora gukomakoma FDL M23 wayicunga nabo kwisanga noneho irimo kurwana intambara y'umuntu udafite na kimwe cyo kuruzinga mugahangana noneho byanyabyo buri M23 irwana with discipline bavuga ati tugeze iwacu tugeze mu bacu sibyo ariko noneho mu bacu no mu byacu kandi amplice tubishyiremo none utangiye kubahatira ngo gusubira inyuma basubira inyuma inshuro zigeze kuri zinga bararambiwe bitondera ahubwo M23 iri hariya David Marshall reka tujye ku musozo yagakongeza reka agenda gahoro yagakongeza kubera ko ukeka niba wihuta gutese kandi yare yivuga ko mu byo ishyize imbere igomba gukomeza ku irabeshya reka ibikomere ifite birahagije ariko mujya mumenya ko M23 yavuye muri CNDP none sare amasezerano Rwanda sa SFL sa CNDP na yayo none CNDP irazimye M23 goma M23 muri bya bya yekarafu musubira inyuma. Yesa M23 ni naifu ni bicucu. Irasenya karere gute? Eh? Iratwika karere. Bade bagenda bayizanaho ibintu biraho ngo gusemeza nkaho babayikinisha. Ikababwira ko itaje mu mikino hariye. Si byose Colonel Nzenze yigeze kuvugira intuze. Hari ikibumba ati ntabwo byakera bizongera gukunda. Uzi yaravugaga ibiki? Ibintu nyine ngo barayibwira bameze nk'abazi kare yabyise duhenda abana akura nabyibuka noneho se iramutse kubwiye ngo butwara kuza yabikora cyane ko bujye banavuga ko M23 iraswa muri 2013 by'ukuri ngo ntabwo yari ifite yashakaga kujya kwerekeza mu buhungiro habayeho kutumvikana ko abanyapolitike bayo n'abakomandazi bayo bamwe Colonel Kayina yarabivuze barabyumvise bamwe bakavuga bati reka turwane twirwaneho mu mara amashyamba yerega bakurwanaho bigakunda nkuko nandi birwanaho kukiza abandi birwanaho bakabaho M23 ikibuza kubaho ni iki yabuzwa n'iki kubaho yirwanaho icyo kintu abantu bajya bayitekereza kurya umutima amenyo ikarwana hari inkundura urumva ikigira nk'ibihararumbo ikava muri ibyo kurinda abaturage ikarwana nk'irinda ubwayo n'inyungu zayo buri M23 igorwa n'ibintu bibiri kwirwanaho nk'abasirikare kurwana kuba bitatu kurwana kubanya ku basivile babo batafite ibyo kwirwanaho batazi niyo bigana urumva abasivile ariko bafite icyizere ko bazatanu ujye ubona ndavuga staff yayo bari kumwe baba civile abakada n'abandi ba nkabo ngabo ariko no kurwana ku basivile basanzwe aka M23 yikuyemo icyo kintu igasaragira irwana nk'abasirikare sibyo yirwana nk'abasirikare itakirinze imihanda itakirinze ibiki n'ibyo birere bavuga urumva n'abasivile bakavuga ati mufasha mugende mwebwe nk'abasivile twebwe ntabwo tuzongera kuva muri aya mashyamba intambara yorohera buriya intambara yakoroha pe igiye kurwana nk'irwanaho ariko narimo kurwana kuri aba compatriote ikajya kurwana ikora escortage y'abakada ikajya kurwana ku mashuri ikarwana ku mavuriro ikarwana ku munsi yavuye muri ibyo ngibyo sugire ngo iramutse ivuye muri ibyo ngibyo hacurike ikora udutero nshuma igira gute ya sabota ibintu bigacika cyane ubwo yabirwana rero idafite ikirwanira yaba yirwanaho none se kwirwanaho birabujijwe ariko nyine dusabe Nyagasani muri aka karere itazagera muri estate yaba ari mbi cyane inyeshyamba zigiye kurwana zirwana ku mubiri wazo zitakirwana ku burenganzira bw'abaturage yaba iyo ntambara mbi cyane kandi Kongo yashya yagurumana kuko buriya barwana kuri discipline ngo tudaseba abantu batubonye gutya bakavuga ko turi professionnels tugakora ibintu tudakora ibintu biri ana professional ariko urimo kubabwira ngo babe désengagé se bagiye sasa iyo Kongo n'u Rwanda baganira na Angola umuhuza
bakavuga ngo Emu Venture ikore des engagements irajya hehe ntaho mbona nibari ahubwo bagakwiye kuvuga bati ni hamahiri iguma hiri ntagire uyikomakoma ikabivamo yabivamo bagakongeza uturere twose tugashya zanyeshyamba ntabwo zoroshye nuko uzareba uburyo icyo kibazo cyabo kizakemuka kugira ngo batagira akantu ka frustration n'icyo nashaka kuvuga. David Marshall, reka tujye ku musozo w'ikiganiro cyacu. Twe twabikomojeho abayoboye amakaritse cyangwa se abayoboye abaturage mu makaritse mu mujyi wa Goma basabye inzego z'ubuyobozi za leta n'iza gisirikare guta muri yombi abasirikare ba brigade ya 11 bagenzi babo ngo bavuye muri Goma ariko abando barasigara abayobozi bakavuga ko bahari mu buryo butemewe ubundi ibyo bintu birashoboka mu gisirikare abantu iyo bafite nimero zibaranga bari muri bya bindi njya numva ngo nikoyi niki ni platuni ni abasirikare mwashobora kugenda abandi bakisigara aho ngaho hari uburyo byashoboka hari uburyo byashoboka bwubahirije administration ya gisirikare hari n'uburyo bitashoboka bitabinakwiye muri ubwo buryo abaturage ngira ngo banabivugamo aha umuntu yakabaye aca karonga aho ngaho ha kabiri ariko reka nahambere naho tujye tuhasobanura mu buryo bushoboka ingabo zigize brigade y'icyangwa division iriya zishobora kugira aho zibarizwa sibyo headquarters zazo ahantu ho mujyi wa Goma ariko muri rotation igenewe ingabo mu buryo bw'ingabo zihana ahantu zisimbana mu birindiro sibyo zikazavanwa aho ngaho zikajyanwa ahandi izo ngabo zivanwa ahantu ngaho ntabwo zimura headquarters iguma aho ngaho abayikoramo bakabaho ngaho ariko ingabo zaragiye kurwanira ahandi cyangwa ku mafunzo ahandi cyagucunga amatekano ahandi muri ya cadre ya rotation yo gusimburanya ingabo no kuvuga iki ingabo zifite batayo wenda ya 999 kandi zigiye mu butumwa muri Sierra Leone none se zizimura office zizimura se aho zigira gute aho zabarizwaga ubwo se ntabwo bishoboka byumva abari muri ya batayo so bajya muri Sierra Leone baragenda ariko icyo bita ingabo zigira uburyo bubiri zigira uburyo zigenda zikagenda n'icyo bita karitsiye general ikomeza gukora yego hanyuma ingabo ziri icyo bita operation ziri muri ari ingabo zigira uburyo zibamo muri operation n'ingabo ziba muri administration saba turaje bashobora kuba badasobanukiwe ibyo bavuga rero eleven brigade urumva ishobora kuba yaragiye mu kazi ahandi iyo bataya 11 brigade ya 11 yaragiye Masisi urumva ariko karitsiye general yagumye Goma none abasigaye Goma bashobora kuba abarwayi bashobora kuba bakora muri ofisi abahemba abegeranya abo muri SFO badukusanya ibikoresho bizagemurira abandi bari ku rugamba n'abaza mu Kibali urumva muri Goma bakaba bateze umutekano mukeya cyangwa se abo bagiye kurwana ahandi bakabereye muri operation nta n'ikibazo bafite abasigaye babategaji baraho ngaho gusa bakabigo baharasinga abaturage so ikindi kibazo rero General Forest Kabwe ukuringa muri Kivu zombi agomba guhanduringa yabishatse yagihanduringa kigakunda none abaturage bakaba yagikemurate sha yagikemurate soko kiguwe nyine yagikemura uko byumva ariko ibyo busubiza abaturage afete mu ijambo rimwe cyakemurwa na military police ishinzwe discipline mu ngabo itarondeye za 11th brigade itarondeye za 311 regiment itarengeye ibi n'ibi kuko hariya muri Kongo bagira ibintu byinshi utamenya n'amazina y'abikoni bimeze iriya ni weakness muri police militaire ntabwo ari weakness iri muri brigade ya 11 genda bikubwira nk'umutekinisiye kandi wagize amahirwe nk'abantu mu nzego zo muri discipline y'ingabo muri military police kuko igihe military police cyangwa police militaire ya Kongo yaba irimo kuzowa urumva no gushakisha ukuntu umusirikare wese agira discipline muri Goma ntabwo yaronderwa muri batayo ya 11 gusa ba brigade ya 11 yakusanya buri mwe wese kimwe nuko abaturage batarishwa neza reka nkubaze abaturage ubundi bafite amakuru ahagije yuko ariyo brigade yigize irimo gukora amanyanga yego bashobora kuba bavuga ngo niyi deploy inzi Goma niyi hafite za headquarters nakubwiye haruguru niyo mpamvu abaturage babizi nyine
bakabazi niyo ariyo bavuga ngo ni buri musirikare ubonetse wese nuko nyine bafite headquarters nuko bazi ko ari bahashinzwe nuko bazi ko ari bahajera sibyo ubwo rero ni ikibazo kiri mu ntege nke za police militaire ya Congo cyane ko nk'ubushize kubajura bagiye kwiba hahandi bamwe banakandagizaga imodoka abaturage bakirukanka twabivuzeho hano niwe kandi twabiganiraga basanze harimo na police militaire yivanze donc amaronda bayivanze n'abajura muri Congo witwa DDC Mitima numwe nyine muri abo bayobozi niwe wavuze ngo abo bantu bitwa Satade ngo babahimbye Satade Satani ya kabiri Satani ya kabiri bo muri yo brigade iyo muri yo brigade kubera iki se abo niko biyise nyine urumva ne Satani umuntu yise Satani kandi ari nantu abera intambara urumva ibyo byose ni nyine na abantu bakomeye wenda tubyite gutyo niko na Satani de ubundi Satani de ni gisasu cy'abarusiya igisasu cyakirimbuze rero aravuga ati aba bantu baramutse bavuye hano nibwo twakongera guhumeka ubwo rero nanjye nk'uwo muturage numvaga ko ari ukubayoragura nyine bakaba wapi bashobora kuba ari Satani de nka brigade nk'uko babyise ariko bihuye n'inshingano bahawe zo guproteja umujyi wa Goma ubwo bukana bwabo bukaba bwo kurinda umujyi wa Goma kawaida atari no kurwana na M23 ariko atari ubukana bwo gukandamiza umuturage urumva so ntago mvugira ibyo bazabaze njika kayi kubundi niwe wabivuga neza cyangwa akabishurika ngo murabisesengura nyine irimo kubisesengura nk'umutekinisi afite giye mu jambo rimwe hariya nk'umuntu uri hano kuri izi kamera ikibazo kiri muri military police ya Congo ntago kiri muri abasirikare okay abari igoma mutubwira iby'aba bantu bigise Satani ya kabiri ese iyambere ubibaye neza nimba ari Satani y'igisasu bakomeye nk'icyo gisasu nyine cy'uburusi eh bashobora kubatozwa n'abarusiya buriya baba bavaga ndese so batoza baravuze ngo turana bivuga naho gusa ngo barabatoje ngo barababwira ati ngo babwiye ikinyamakuru cyabo ngo ne stiriri ngo RTV yo muri Romania bati rwose kwiga bari gape ariko ntibafata kwigisha amatawe ngo gutunyuma yahuye nabonye muri titre igihe bakoze umenye abana shyizemo akantu ko gufana ahubwo igihe cyavuze muki cyabivuze ngo kigira nkuna bisa nibyo ngibyo nubundi niko bimeze nese ubwo usirimo kuvuga ngo ngende no kwasebya kandi ibyo bavuze ibyo abari abarumaniya bivuze abarumaniya nibyo bavuze baravuze ngo barabigisha ibintu bamwe ntibabifate bakabitaho ngaho ngo bakabona rwose ngo gutoza ingabo za Kongo ngo nakaga numvise umusirikare wa Kongo avuga ati ubundi urebye nta kintu twari dufite ati ariko nyuma y'aya masomo aturona noneho ko hari ibintu twungutse bishyashya mu bijyanye no kurasa kure no ku barasa kure kurasa ku ntego babigishaga guhamya ati bijyanye no guhamya ubu ngubu noneho turarasa tugahamya urumva rero ubwo birasa n'ibibusanya ariko nuko bimeze ikiriho nuko igisirikare cya Congo nkuko nabivuze kirimo kiyubaka kitegura ubona yuko kitegura biriya no kubeshya intambara biriya no kubeshya cyane ubundi umusirikare agirwa n'ibintu bitatu urumva tactique urumva politique na discipline tactique mu kinyarwanda ubwo ni tactique ni uburyo bwo kurwana ari byo bikoresho by'imbunda n'iki byose ubumenyi byo kurwana ubumenyi mu byo kurwana ikinyabupfura kiranga umusirikare urumva na politique y'ibyarwanira ni nayo ikomeye ubundi mu buryo kandi budafutamye kuko abantu bajya bavuga ngo siyasa bakuvuga ko ngo umuntu yaguteye siyasa akajya ngo yakubeshye ntabwo ariko bimeze kukubwiza ukuri ikiriho so icyo abarumaniya bigisha ingabo za Congo ni tactique zo kurwana ariko ntabwo bashobora kubabwira ngo muri abavandimwe nk'abakongomani mwe mujye mukora mutya nabo ntibabyifitemo nta nibyo banagira bari abacanshuro ni n'abacanshuro nyine nabo bamwe banza umva izina ryabo n'abacanshuro bakora note so urumva rero kuri umucanshuro yanakubwira ati nunyura kuri banki ntuzayiceho utabajeje ikiri imbere kuko rero iki cyamuzagi gose kandi nyamara muri politique wagombye kwirinda ubwo se icyo rero bari potinze noneho bakanakubwira ngo no mukurasa naho harimo ikibazo kandi wibuke neza ko mu rujya mahugurwa niyo ujya gukora voice note y'abantu bari mahugurwa ureba uwabikamiritse ntabwo rewo uwo byashobeye bari abahaye mikoro nabagerageje bashije ikibonobono ngo nabo ngo baratoje ngo bamenye gufata target abayihushije so barigeze bakubwira
nabahusha muhugurwa sugira shoboka wowe wajya kubaza barebamo ubyumva barebye basigaye ntibari babyananiye reka kubwire abantu impamvu navuze rero ngo ntakajyamo kongo imaze gutozwa yewe abonzi harimo abayisraeli noneho no abayisraeli nta nubwo batoreza muri kongo bajya kubatoreza muri israeli bakaza bakaza ngo bazi kurasa ibu reba nawe ibu ibintu biba byarayinaniye byarayicanze urumva ibyananiye ibu bizashobora ngo bishobora baturwe n'abacanshuro babatoje ubucanshuro ahubwo ntago babatoje igisirikare umucanshuro atoze umuntu igisirikare gutata ari umusirikare umucanshuro w'umusirikare n'umucanshuro mu mezi ntago ari umusirikare ubwo babatoje igicanshuro ntago babatoje igisirikare nicyo ngicyo gina ikindi nasozerezaho Kenya yaratoje ibatoza ikisangane ubu ngubu urumva abafaransa barabatoje ababiligi batoza abo bari abarwanira mu byatsi jengre urumva no ufaransa bwe yavuze ko buzabatoza abafaransa bo ni bisanzwe n'ababiligi bundi byakaba ari bisanzwe ku bantu batagiye muri Kongo batarasobanuka igisirikare cya Kongo bata igisirikare cyo kuri FARDC ntabwo nyizi neza yo urumva Kongo ntibuze ibikoresho bantazagira mu kubeshya ko Kongo yigeze ibikoresho bihambaye oya Kongo ifite ibikoresho bihagije mu buryo bwose bwose kandi yamye bifite aho bikajya bisazana bitarasha iyo ugiye muri arisenali za Kongo ukara nk'amaburende bafite za kitona ukara bitwara bafite hena bose uravuga uti se ko nk'ubu nta gisirikare gifite ibikoresho bingana n'ibya Kongo ubundi busanzwe ariko usanga batabizi gisirikare cy'umunani usanga batabizi muri Afrika ntago bazi kubikoresha kenshi niyo bazi kubikoresha ntago nyine babikoresha neza kuko badafite ya morale ya siyasa ya politique kuko politique ni igenga umusirikare bari umunyarwanda bihamya neza ko ntawe bafite politique ntayo nta namba ibindi ariko ibikoresho bafite bihagije byo na tactique rero barazizi bize kurwana cyane bazi kumanukira mu mitaka barabyizi ibyo ngibyo bizi bifaru bizi imbunda z'amoko yose abatanzania barigishije imbere yuko bangaba bigisha urumva twagiye tubona ripoti zabyo bizi kwana bivuze mu biganiro bitandukanye akuntu nko kwigisha amataba no gutinya mahuye kubera ko umusirikare wa nyawe umwigisha siyasa buriya ku bintu by'amatraining mu gitondo babyukira mu kwiga ibitwara sisi kwiga imbunda kugira gute ariko mu bintu by'amakosi ku migoroba yose abasirikare biga politique kitamadun kandi tanyumitse none se kuzana kwigisha naho politique yo kwigisha umuntu ngo makenga no umunyarwanda kuko yitwa nzira makenga ukigisha umuntu ko bodo ari umunyarwanda kuko yitwa ngaruye urumva ngo se umukongomani ibyo ngibyo ntibishoboka kandi hari umuntu urimo kubyigisha witiranwa nande na ngaruye na makenga kandi wemera ko ari umunyekongo sometimes bugasanga hari n'umuvandimwe w'ungu urimo kuvuga mwicaranye aho ngaho gusa ibyo byavamo David Marshall reka dusoreze ikiganiro cyacu hano mwebwe mwagikurikiye na kanya kanyu ko gutanga ibitekerezo uko namwe mubyumva ikindi mukore subscribe ku batarayikora turabashimira ko ubu tugeze ku 130,000 harabura rero wowe nimba utarayikora kora subscribe ukore share ukore like ibiganiro byacu bigere kure ibiganiro byiza ku Museke TV naho ubutaha Marshall wakoze cyane nawe wakoze Ange asante sana.